Nkabishyira aha ngaha. Sawa boss. Akumana akazi kamana. Ibyo byanyu. Akazi gute se ba? Umeze neza ariko. Ari. Okay, noneho mufite ikihe kibazo se ko numva murimo? Man, inzara twishe, ni akazi, ni akazi. Uzi ko muduhagaritse ku ntuza, uzi ko uriya mumotari yaratujyanye muri hoteli, ukaba utumye umpagarika aha ngaha. Se nta nubwo ubona uburyo twari twambaye? Nyine biragaragara niyo mpamvu twabahagaritse. Nta n'isoni ubwo mwari mufite, mwabonaga mukwiye kuba mwahagarika abantu nkatwe aha ngaha. Umva rero manze mbabwire. Inzara ni mbi. We Kedi, wari uzi ko n'ibindi wowe noneho ndabona no mu maso harimo haragaragaramo inzara. Akira pisi, igenda ujye kurya, urumva nite kuri ibi bipeti. Sawa, ntari turi kumwe. Bamukise kagiye man. Uriya ni umukire, ariko ubwo urabona itoto se n'amafaranga bihurira he? Cyakora n'umwana wawe, uriya n'umwana we. Umva ukuntu bimeze, murashaka akazi? Akazi. Njye ndashaka abagaragu, ubundi murimo muranyumva. Ibere se ubwo ririhora ko numva harimo ibintu by'imikingo? Niko. Masobanza karaya amabere man. Nikoresha ko numva ari ibintu by'ibidodani, urumva ko kuri bushobora Nyine maze iminsi narya boss, maze iminsi narya boss. Akira, fata agasime. Nta wundi mupagasi nabona se? We. Bayo sha akazi. Ndashaka abakozi batatu kuko mu rugo biba bimeze nabi cyane. Ahari boss. Wowe umwana wa boss. Umwe nahagarara aha ngaha, umwe nahagarara aha ngaha. Genda uhere imbere. Naho ubundi rwose njyewe abantu nkamwe b'abakozi, ubundi njyewe nkunda abakozi bibwiriza akazi natabwirije akazi. Ariko uramutse unyambuye. Kabisa. Aba ni abakozi noneho nzanye. Ubundi vipi zanyu? Mwaje mu kazi cyangwa ntabwo mwaje mu kazi? Uzi ko umuntu ukozeho cyane ari boss, nkuraho gake abakire ntabwo tuba dukomeye. Tuba tworoherewe nkavuka. Uzi ko ushobora kunkandagira nkahitamo nka keke bakandagire ku musambi. Ujya untwara gakeya. Twabimenye boss. Yego. Abakozi mwana aba. Yeah. Kabisa none se sha kabisa ndabona akazi mukoze mukoresheje neza. Mbese bimeze gute ko byanga mu kanya nta bantu batari bahari bagiye? Hanagura boss yawe. Ninde? Bose. Kagabo gafite twashoye twashoye bashoye ku ipanu yashiririye. Mu kanya ntabwo ariko twe turi kumwe muri ya kampani imwe igira ibishingwe. Uzi ko mugira gutya mwabaje mukamwibariza. Mubanza mumwibarize. Uvuze ngo Wabona mu kanya nabi do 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 do. Ako mufata umukira gutya we. Mufata umukira gutya. Ake ndangare rwose barabimwe mu mujyi wa Kigali zirimo. Nese nk'ubu ngubu uyu nguyu yarabashutse. Ubanze murebe n'uburyo yambara amarinete. Aho Mbere ntabwo ndangara sindi umukire. Ubu ngubu usubiye ntabajijura, ubu ngubu ntiyakubajyamo n'amezi 5. Itonde banze n'itanu. We! Ibishingwe. Sinabibabwiraga. Ibishingwe by'iki? Ndagushakira abakozi babitwara. Ariko reba ukuntu ubusereje ndi kumwe n'abakiriya. Wowe, umva, ahubwo ibintu mujyane ku rwego rwanda kumutwe mu bigo by'inkoko. Ni umukire rwose barababeshya. Nimujyane. Nyine reka manze mbabwire rwose. Itumye nari nigeze umukire mubabarire ni ukuri ngende. Nuko nabonaga oya nukora kose ubwo ni ibiki koko. Mumbabarire ni ukuri rwose. Ni umukire. Ni umukire we. Kuko n'inkweto ze zinuka n'ibisinga ngo mujye muri nk'abadage. Ubwo ntabwo mwabyumvaga koko. Siko karibyo. Umukire wacu bagiye. Tugendere man, tugendere. Yambara kano cyane. Kweto binuka gusa. Naho ndebera ni ukuri. Ubu yonza neza natiyemera n'utwo nari ngore mu gishinge baratujyana. Nigira umukire ubwo se ko bamanagura gikingiye nta n'icyo nigeze nzana buri ubwo nungutse iki koko. Man. Kose nkungu iki ngiki. Ntabwo nakubwiraga. Ati simbwira ibiki. Nese nka buriya wigira ngo umukire. Mvana ifokonyo hejuru buri bwo n'ibintu bangore ntabwo bireba ruzingo.